gusuzugura umutoza ni ukora amashuha ujya kuvuga umutoza ugenera siko apanga iki utari ku rwego rwe ashaka ahubwo wowe yazona Lamine Vanya ngo naganisha uyu munsi ngiye mvuze ngo ntago nkinisha ntago mvuze ngo uri umuswa sima mvuze ngo ntushoboye kuko mu bubona bashoboye jewe sindimo ni amahitamo yawe kandi ndayuba niyo sibona gukirititse ko haje utarabimwumvana ko haje utaramwumvana cyamujyanye nyine nicyo turimo turavuga warashaka kwisohokera nicyo yabashaka amafaranga ari kwicara agaceceka ahubwo bashaka gukira undashaka amafaranga inshuti yanjye wavuze uvuga ko izi kuvuga nabyumva habashaka kubivuga ko abantu n'umuraperi bazandambira ni umutoza utanyinisha kuko abona ntakiri wenda ntazagenda kubwira icyo wakibwira ubuyobozi bagenda ukicarana n'ubuyobozi bwawe ati umutoza ntabwo arimo aranyinisha ahubwo n'abafana bakeneye kubimenya ndamwemera yarabikoze cyane none niba utarakinaga wenyine munsi yarabeshye niba utarakinaga wenyine Lamine barakinaga munsi bakoze interview banga Suwane yarakinaga bakoze interview banga ujya ni ngo kuvuga ni ukuvuga ngo Swadi aba bakiri badakina muri Swadi ndabizi ko nawe ubona ko icyifuzo cye bazambaza wenda tuvuge story y'ababyeyi banjye nze kuzamo n'iza ababyeyi banjye ubwo we amahirwe menshi nayo gutandukana yari mwishyure yasoka agende nayo gutandukana kandi mu kanya we wavuga guti ahubwo aperi komeza imuhembe ariko imutize nabyo nta kibazo icyo nshaka nuko adatakaza uwo mushahara we mu ikipe yitwa aperi oya ikindi w'icyo ashaka kumunenga ko yanze gusesa amasezerano yiyemeje gutandukana na aperi n'umushahara yawe utakazanye oya atanavuga ngo icyo munenga ngo nuko adasesa amasezerano nushaka kujya gukina handi ariko nanjye niyo nama namugira ntamese kamwe niba koko agaragaza ibimenyetso ku ikipe atishimye kuba irimo n'umutoza aracyahari atazajya ntabwo yishimye atazajya guhaha ibimenyetso ahubwo ati guterekaho direde ubwabyo kujya muri ariya maco yo kumumena ikipe afite amasezerano Clement ntazo afite yari sibanya kera babogosheje ndetse uziki nyine barabogoshe nasitegeko rimaze kuza ubu ngubu umuyobozi wahura n'umuyobozi ufite kontara yiwe ukamubwira ngo se ari atetse ode niba barabwiye icyo gihe ubusanje mbere yafana umwe ati direde mu bari kuza ntawe zifite na memere disi ya savana ngo nura murasta namara kugera hano muri maze sagifite bazambwa ati kontara yacu terwa n'igitsina afite igisonzo cye terwa no gukina rero mutara buri mutara mu birere kimeze giti yarafunze ushyira afite ntabwo rafite igitutani yagivanyeho imisatsi itari naturere tubwirega yasanzwe yarababwiye ngo dusese urafata umuntu ibitego 18 watara ariko yakoze asa niwibuka piyara yakera yogoshesha abakinnyi ko hari abahise bavuga ati bageze bamukandira oya mukandira bari kumukura shaka afite direct nka zirazo mu defense mukandira pie bari kumukura direct bari samwirukana nyine ngo ati cendo kana gutwa mu ikipe disipline witwa ntuza rasamani wari uvuye muri Kenya Odiambo Moses bari samwogosha ngo ati ibyo bintu muri aperi umuntu wenyine wabaye rukumbi wanze kuvana Oresta akaranja faza ndakinye n'umutori watara ntabwo wamwogosha ko si mu biki ashira vire ibitego 18 nakubwiye ngo ariko Alex Kagame ari hariya reka tuvuga uyu mukapitene yamanuka umubwiye ngo yitukuraho azagikuraho yaba ari umunyabwo uvuye muri mazembe azagikuraho kugira memerito reka tubitegereza uvuye mu byaro witwa watara umubwiye ngo akure uriya musatsi yakubwiye ngo yawugabanya nasira nta kibazo reka tujye kuri ishimwe piri rero nawe watubwiye twabangamyeho undi zari umusatsi ubangama ibyo bivuze byatera umusatsi watarubona umuntu ko ubu wikoreye ku giti cyawe ntabwo umusatsi watarubona hari n'ubona akabona uramubangamira bazi kiriya kinyogosho cyangwa ataragiye kirambangamira ariko hari n'ubona memerida ameze kuri akabona biramubangamiye igito cyari kiryoshye biterwa n'ibyo ureba ariko ni disipurine interne buri rwego rugira disipurine ubaje ikihe kibazo umusatsi watarubona ubangama twageze kuri Pierre rero nabonye udusangiza ku mbuga nkoranyambaga zawe ko ishimwe Peter Mario umunyamakuru wita Peter Muyombano yagiyeho mutaramura muri Dubai
United Arab Emirates Peter Muyombano ambasade y'u Rwanda yagendaga cyane neza ndamwibuka cyane muri ya saga ya Mutabazi baramuhamagaye icyo gihe ari amubara bubwo ni hari rwose tumusuze Peter Muyombano. Shimwe Pierre rero Mario mutangazaji situation imeze ite? Ni umusore twabonye APR muri communique yatanze ubwo yagendaga bavuze ko yararwaye ajya kwivuza, hagenda havugwa ibindi byinshi byagiye biza ngaho we na Mamadusi bimeze gutya ibyo byose rero birapasa. Twari tuzi ko Pierre ari umwe mu bakinnyi ebana bashobora no kuba bagenda kwikubitira ahubwo na mbere yaba wenda bagoranye ku by'amafaranga, ariko byashoboka ko ubuyobozi bwa Pierre bwicaye bukavuga buti ishimwe Pierre Mario turabona serivisi zawe uri umuzamu ukenewe cyane. Bimeze bite? Pierre ubwe yari yariyakiriye avuga ati APR ishobora kudakomezanya nayo bitewe na situation twabanyemo ndetse n'uburyo naje kuhisha uburwayi benda bakaza kubimenya nyuma maze gutakaza match nyinshi. Yumvaga ko rero Pierre ashobora kuzatandukana nayo ko n'amasezerano yararangiye. APR yaricecekeye mu bakinnyi yagiye itumizaho, Pierre agategereza ko we bamuhamagara nk'uko bahamagaye abongerwa amasezerano banuza ba Ruboneka ba Claude ba Yunusu ba Kagege kugira ngo nawe kandi afite n'amasezerano, ariko Pierre akabona nta telefone nta na kimwe wese ntiyahamagara nta marenga nta gicu nta kamesaje murakomeye amasezerano yararangiye. Hari nawe yatangiye kwikomangira amakipe avuga ati twakoranye amasezerano yararangiye, amakipe atayimati akarakara ndo bafatiriza mu urumva Pierre aratuza ategereza icyo APR izamuhamagara ikavuga ati ngiyi urupapuro rwo gusezerera gushimira. Arategereza ubwo mama we nawe hari Kicukiro isengesho yaratashe tinya abana bafite ababyeyi basenga. Mama we yarataye Pierre mu gihe kurwara, amaze kurwara yabonye ko APR ishobora kumwirukana, aravuga ati n'ubushize kugira ngo nsubire mu kibuga nasubiye mu rugo kwa mama. Pierre yongeye gufata inzira agaruka ni wabi Gikombe Bageto yava ku Ruyenzi aranyanyagira, aravuga ati afande yaranumije, aravuga ati discipline yawe urara mu gasozi urara muri ibi nibi. Pierre turakwihanije genda uyivuze gucyana gutya uzajya uhura na muganga kujyane kwa muganga. Pierre rero yivuje neza muri discipline yakoresheje, ntibigeze bongera kumubona imihanda mu iperereza bamukozeho nyine mu kwivuza kwe. Ariko Pierre akagira karite yuko abayobozi bavuga ati uyu mwana twamufasha afite imyaka 17 ajya mu izamu, yaje mu ntare afite imyaka 13 ajya mu izamu rya APR afite 17. Igihe yatubariye mu bikombe dufite 7 uretse igikombe kimwe atatwayemo ari umunyezamu wa mbere, ibindi byose ari umunyezamu wafasha. Ati rero ku myaka 23 ku munyezamu ahubwo twakaye turwana nawe kugira ngo agire experience turamurekurira iki? Pierre baravuga ngo reka tumusishe amasezerano y'imyaka 2 tumutize. Ndetse ejo Pierre baramuhamagaye ajya kuri office baramubwira ati Pierre rero turakongera amasezerano ariko turagutiza. Pierre baravugana amafaranga birarangira, bemeranya ko ahabwa miliyoni 35 za Rukriton ku myaka 2 ariko agatizwa, ariko bajya konsilita umutoza toza bamuboneye baramubwira ati Pierre twamwongere ko tugiye kumutiza. Toza ati rikosa hakosa ati murabizi ko ubu ngubu Adolphe ari kuri nivimwe na Pierre mu kurwanira umwanya wa 2 ku munyezamu uzaba ari mukuru. Nimumureka Adolphe azirara yirara kandi adakina nyine bango kuko APR ivuga ko izajya bakora rotation cyane kubera ko uno mutoza wavugaga bya bindi wavugaga mu gihe turi mu gukina n'ikipe umunyezamu kuri rigiye nawe azajya avuga ngo abanyamahanga kugira ngo tuze kugira abanyamahanga benshi baza gusatira kuri benchi turaza gushiraho ariko poste izamu ntago ari umwanya ukora ibyo bintu nyine ibyo nta muzamu oya tubanze tubiganire umuzamu mu Rwanda iyo mufite mu Rwanda iyo ari umunyarwanda ari mwiza mu Rwanda ari mwiza urumva iyo ufite
umunyezamu ariko hari igihe ukenera kuvuga ngo atake yanjye nuza ari muri ferme umuntu witwa Kiwanuka uwitwa wende Mamelda ari muri forme yaza kumfasha muri remplaçant tugiye gukina n'ikipe zaza kutwataka 100% ubona ziza gukira zidefande ndabanyene wa munyezamu uhagaze mu zamu gusa utaza gushotwa ndakeneye wa munyezamu muto nawe aze kubona umwanya hari ibikombe by'igihugu bazajya bakina aba bombi ahubwo abo wabashyira mu bikombe by'igihugu ariko ndagafata champion urumva ariko umuzamu ntabwo ari umuntu uvuga ngo akina match 3 ngindi ngo namwicaje ngo azagaruka kuzindi icyo gihe uzi ikintu cyo kubaho biba nka bira bya polisi biba nka bira bya polisi birangira ubuze ukomeye agize ikibazo cy'imvune icyo cyo ndacyemera yari ngo Pierre wa kabiri sibyo Pierre na Dolphe beba hari bitari bya bindi bagize imvano Pierre arwaye bakajya kuzana umwana ariko ibyo mutaza hari aho bizi byo kwanga abazamu babiri basimbura waya barwanira umwana Pierre yabatunze ntabwo ari ubwa mbere ari abasimbura babiri oya ari ubanzamo n'uwa kabiri barwanira imyanya ndanda yabayo sibyo afite Ramazani afite Ndori bafite na Ben Mandela ntabwo ari ubwa mbere bibayo kwa dufite competition sekafu dufite competition y'igikombe ya precision tuzajyamo niturangiza sekafu tujye ku Champions League tujye muri champion tugire icyamahoro dufite na Heroes Cup turashaka no gusubira muri Mapinduzi Swadi igomba kuba idani ntabwo ariko abazamu bisaba ngo ababenchiri babiri nyine we aravuga ngo backup ni umuzamu Yesu utunga umwiza aba babiri nabyo ni byiza ariko se babiri beza aravuga ngo Adolphe na Nuza bombi bazaba batameze nka ruhamya nyiko uko atajya mwiza mbere ko nawe wari ubishyigikiye twari kumwe wavugaga ko yavuze ko agomba kwaguma we yavuze ko agomba kwaguma twese twemeza ko akwiye kugenda ariko wahinduye imvugo urimo uravuga ngo kuko yasinye ariko kuba yasinye kuba yasinye ntibigukuraho ko avuga ngo n'ubugorira bayiciye diri Gorilla yamushakaga sibyo iyo yari option nziza ariko mutaza n'utunga abazamu babiri b'ababenshi Gorilla nawe yabishakaga bari ku rwego rumwe byiza nawe yabishakaga ariko umutoza ubwe niba afashe decision ibyo ntago mbitekereza umutoza se niwe wamugaruye uri muratubeshya abayobozi ubwabo bamugaruye sibyo umutoza baramumenyesha ko azatizwa amaze gusinya umutoza nta ruhare yagize mu kumugarura umutoza yabamushaka yari kumusaba akabasaba ubuyobozi uyu mukinnyi ntabwo yarabizi yarazi ko afite amasezerano umutoza asaba abatansi aba n'abaganiriza umuzamu we wari uwa mbere yarazi ko afite amasezerano babwiye ati umukinnyi ntabwo murekura agumaho wowe byumvise wowe uburyo ubisasira ukavuga ngo byabayeho ngo kugabara amazani wowe kugabande kandi wowe mu cyumweru gishize wavugaga ngo umutima wanjye yatizwa nshaka umukinnyi ujya kwicaraho afite uremera ko hano hakozwe amakosa ntabwo n'amakosa ku isi tureba umupira vuga uti wenda Arsenal sibyo ifite Kepa vuga uti ifite n'undi muzamu ukomeye barwana tuvuga uti Barca ifite umuzamu wa mbere Garcia ikanagira umusimbura vuga indi kipe nyine ku isi ifite abazamu babiri bakomeye basimbura bazabahanganira muri benshi ikibazo ni uko harimo ikibazo cy'upfana Faustin ngo uyu munsi ko bimeze hari tarimwe igiye gupoterera narabwiye ngo nubwo Adolphe agize imikino myiza akina ariko umuzamu uwundi wari uwa mbere mu kipe ya APR ni Pierre sibyo Pierre kurwara ntabwo bivuze kuza kuvanaho cya kintu cy'uko ari umuzamu wa mbere nkuko umutoza abigendera urumva hanyuma haje umutoza twita uwa mbere uyu Sirwani arahari mu kipe ya APR none ukatuvuga ngo Adolphe ngo kubera afite amasezerano ngera vuze ingingo 3 ndabona ikintu cya mbere witwa uyu mwana Pierre ni image ya APR donc ni AD cyo cyane muri wigenge contrat ya APR nicyo kintu hereyo ndavuga ngo iyo ubonye Pierre nahandi hantu tumuzi ntago tumuzi wene ngo yazamukiye ngo mu ntare ameni muri nuza muri Tafosi gake ngo cyangwa se ngo Chimere Kigali ngo baramubona ngo cyangwa se intare ngo zimutijana ngo aragarutse totally ni APR witwa Pierre
arengejeho kuba niwe muzamu mu mateka y'ikipe ya APR mu myaka byuze 20 iheruka gutwara ibikombe byinshi bya shampiyona. Muze kumfasha. Ndi kuvuga mu myaka 20 iheruka. Sibyo? Umuzamu. Utwara ibikombe byinshi muri APR bya shampiyona. Badasimbura nyine wa mbere. Urumva? Uwitwa Pierre ni umusore umaze kumenyera imikino nyafurika, ufite experience mu mikino nyafurika kuruta Adolphe. Amaze gukina myinshi mu mikino nyafurika muri club mu kipe ya APR. Kandi APR kuviza icyo kintu. Nimba ari izo match z'amakipe agiye akomakomeye yarazikinnye ku buryo ushobora kuvuga ngo umuzamu wanjye aravunitse ndiko none okote technique. Ariko mu myaka 20 utaraharenga ise nibuka ntago nkarenga ntago yabarusha Ndori. Aramurusha. Ntago yabarusha ibikombe shampiyona Ndori. 2007 nta kibazo. Ndori yari mu bench. 2007 kugeza uyu munsi. Ndori yari mu bench. Afite bingahe? Yareka. None reka tubare 2011 Ndori ntiyakinaga. Yarakinaga. 12 ntiyakinaga. Yarakinaga. Aha 13 nibwo APR itatwaye igikombe. 14 ntiyakinaga. Yarakinaga. 15 ntiyakinnye. Oya riga muri kwihuta. Kare. Ndori yatwaye byinshi muri APR. Olivier yaje yamaze kukamu mwanya. Ariko Faustin uziko Pierre 16 yarasohotse. Pierre ariko uziko Pierre noneho we afite uretse ngo atwaye shampiyona noneho zikurikirana nyinshi kurusha undi muzamu wese. Urabizi? Avuye ngo uretse imwe Paveri yafashemo. Ariko Pierre yari muri equipe. Yari party wa equipe. Donc kwanza mu magambo make kuva Pierre yaza mu izamu rya APR ntirabura igikombe cya shampiyona na rimwe. Nuvuga ngo ni umuntu nyine uzaho hana arahazi. Ikiriho cyo nuko ufashe umuntu witwa Pierre. Pierre ni umusore yifuza enga umusozi w'imikino nyafurika kuko muri shampiyona imbere yaba Pierre yarabitwaye bikurikirana n'ibindi yabitwara na Adolphe yabitwara ku bakinnyi b'abazamu b'imbere mu gihugu ibikombe byose bikinirwa ku butaka bw'u Rwanda umukinnyi wari wese wa APR yabitwara uyu Sirwane yaje kubera imikino nyafurika no kuba ashobora kuba yafasha ikipe ya APR kurenga aho itigeze irenga mu mikino nyafurika ariko nanone ikintu kimwe ikipe ya APR igomba kwitondamo nuko nanone dushobora kongera kubona ikipe ya APR byongeye kuba nko kuri yaje nawe intego n'intekerezo ari umuzamu ugomba gufasha APR mu mikino ikomeye irenze urwego rwa shampiyona. Pierre aramwicaza birangira Pierre yongeye ko nyine Pierre aramwicaje ubu yaba adashoboye. Icyo nanye ndi kuvuga rero no kuvuga ngo harimo iyo ntambara igiye kuba hagati y'abakinnyi babiri basa nkaho bari ku rwego rumwe nkuko turi kubivuga ariko mbona ko Pierre ari mwiza kuruta Adolphe bigendanye n'imikino afite n'iyo experience n'iki mu mikino iheruka. Urwego ngiye mbona ari rumwe kuri agarumwe na Pierre na Adolphe. Pierre yagize amahirwe mu mikino myinshi ari rwari rumwe n'ibyo ari n'icyo Adolphe yigeze kuba arusha Pierre cyane ariko Adolphe rwose ariko yakoye impano bose ni abazamu bafite nta munyamugina Chapules uzise ni ngiye mbabara nk'abazamu babiri batandukanye umwe n'umuzamu uri based kuri tana undi n'umuzamu uri based kuba ngo mfite iyo tara ariko nanakoze nyine ku kintu umuzamu akwiye kuba akora ngiye uri umbwiye ngo impano yonyine kurebera ku mpano gusa utagiye ku kintu cya mbere ku muzamu cyose nemera ko Adolphe yayirusha Pierre ariko kuvuga ngo umuzamu uri complet umubiri umuzamu yikomporta gutya confidence ubunyamugi ibi nibi Pierre n'umuzamu uri complet ujije Adolphe rasta soka muri match agahita Adolphe sinzi abana bamwe hafi Guardiola yagize ikibazo
kuri FM ariko kuri YouTube ariko barakutura ariko kuri ubwo ba Eric barabireba nta ja ubwo wabyumve utera Frank tu urumva neza cyane na Eric. uyu munsi umuzamu witwa Pierre amaze kugira confiance y'umuzamu wanakohereza mu ikipe yo hanze uvuga ngo genda ujye gukina waki kuko nyine dorinze big zo match nyine nanyibutsa nk'eshanu wenda muri club uranyibutsa uramfasha ntacyo wenda yafatiye Rayon Sport match mpuzamahanga yafatiye ikipe y'igihugu tuzibukira Rayon Sport n'izikina nawe yarazikinnye ntabwo abagiranya Faustin umuntu yakinnye na Berkane James Mina amaze gukina Premier League imikino umuntu yakinnye na Berkane bivuze umuntu yakinnye na Berkane uretse igihe cya piramide cyagiye ku gihe cya pave izindi match zose ni pira ziki kina match nyinshi mpuzamahanga sicyo gikomeye aribyo na Rwabugiri ntiyarushaga Pierre match mpuzamahanga muri Mukura sakinye zingahe match zingahe Mukura yakinye zingahe yakinye match enye mpuzamahanga cyarezo muri APR Gorumari na Kadidi nizibanze nyine ni Noza Pierre we nizingahe buri saison APR kina imikino mpuzamahanga yakinye match mpuzamahanga buri saison APR kina imikino mpuzamahanga kandi Pierre bavira kuri round ya kabiri sibyo kujye cya kuri piramide harizo kujya cya diri ni saison zingahe kujya cya diri ko harimo ya Rwabugiri harimo ya Rwabugiri tubyibukiranye yakurikiye harimo izindi ebyiri adiri nizingahe urumva yakinye 3 Rwabugiri rimwe Pierre kabiri izindi paveri nzira yakinye na Monastir akina Club Afrique sibyo urumva kandi bari barenze round ya mbere yindi ni match enye akina na Club Afrique hari na APR yasezerewe ku ikubitiro